Tony, I would like to tell you something, okay? Please, when you come back in Ichigari or in Africa, please let me meet you. I have many questions to ask you. How you walk? How you are very slow? Tony, I'm very quick. I want to get married with you. Oh, something like that. What you say? Rekada! Ngende gorizuko giti cyanje. Njye fanare yo sport ngakunda rwato byaye. Si. Byaye ubu ngubashigaye kina mu yekipe. Na mwikite yo muri America. Na hiburayo fani yekipe. Fana FC Barcelona. Pe amavubi niyo mukeje. Amavubi. Amavutsinda we hatsinde, tsinda tsinda ratsinde. Hadi nsaka nyizi. Iyo mukeje ugunye. Emera muri make goriza afite umuvuduko mwinshi kurusha Sofia. Hanyuma ikindi ni wenda navuga Sofia nyina basha guhagarara nubwo atagenda. Ariko goriza ne mu minsi ishize ni bamwigisha kugenda nubwo ngo yaratambutse biranga. Naragenda tanyuka. Nari ngiye gutanyuka. Yagiye gutanyuka. Naguru yarandi yarandi. Harimo amaguru, harimo amatako, harimo buri kimwe cyose. Genoza neza. Tari rwose. Okay, reka mbashimire cyane rero mwese muri mu muratureba. Uyu nguyu yitwa Gorizo. Reka rero tubashe kuvugana n'uyu muntu umufashe adusobanurire ibyaryo guko twebwe ntabwo tubasha kubisobanukirwa neza kugira ngo atubwire atumara amatsiko ndetse turashaka kubihuza na Sofia waje ejo bundi hano mu Rwanda ubwo yarari muri Transform Africa. Turagira ngo uyu mugabo abanza twibwire namara kutwibwira ubundi adusobanurire aka gashusho afite cyangwa se niba ari agapupe niba ari umuntu sinzi. Okay. Oh nyuma waza ntabyo avuga. Ndabivuga ntabyo ravuga ndakubuze. Nitwa Uwiringiyimana Patience aka Papa Gorizo, ariko twaje kuvumbura ko Gorizo ntakiri papa we ngubu nsigaye ngo ndi grand frère. Yaje kumenya amateka n'inkomoko ye ubu nsigaye ndi grand frère. Ya nitwa Uwiringiyimana Patience rero mu Ventru Rock nkora ventruquisme ari byo nyine ati yo kuvugisha ibipupe. Uvuze yuko mwaje kumenya inkomoko ya Gorizo. Gorizo akomoka he no mu cye gisekuru kugira ngo nabantu batukurikiye babashe kubimenya. Ndabivuga. Afete Gorizo nta gisekuru akomokamo ni kugira ngo ibintu bigende neza ataza kunderanja ngiye kuba musinzirije. Sinzira nuvuge ndakamvuge ngo yakubamo. Ndetse ariko. Umwe mu burenganzira bwese. Ajo wakuza kumvangira. Aka nkuvangira. Reka nyagaragara. Okay, it's okay. Ya Gorizo Gorizo ni papeti ni igipupe mu byukuri ariko nyine mfite uburyo giye nkoresha bwanjye system nkoresha kugira ngo abashe kuvuga hanyuma tukabikora mu buryo bwo gususurutsa abantu ni art igamije gukora entertainment haba mu buryo bw'imivugire mu buryo bwa acting no gufasha abantu kuruhuka nta kindi kiri inyuma ya Gorizo nta sekuru nta nyirakuru araho ngaho. Iyi art yawe wayitekereje gute kugira ngo ubashe kuyizana hano mu Rwanda igisusurutsa abantu? Iyi art rero ntabwo ariyo natekereje ahubwo narayikopeye hirya aho mu mahanga barabigira mu bihugu byo mu Burayi barabigira cyane mu bihugu bya Amerika barabigira cyane abafite ama puppet atandukanye arabafite udusimba arabafite utumeze nk'abantu gutyo bya bitandukanye nangero nabibonyeyo ubwo mba inspire n'umutipe bita Paul Z niwe nabibonanye bwa mbere nabibonaga mu Got Talent akomeye nkabibona gutyo nyine nkagira ngo ni ibintu birimo maji cyangwa se ibindi gutyo ariko naje kugira chance ngira amahirwe yo kubisobanurirwa no ku buryo bweruye n'uwo mutipe nimo nkubwira nza kumenya yuko ari ibintu umuntu ashobora kwiga igihe runaka akabimenya nuko natekereje kubizana mu Rwanda kuko nabonaga mu Rwanda ntaho biba nkabona muri Afurika n'ahandi hari ndabibona ndavuganira kambijyane maybe nshobora kuba legend nkaba umuntu wabizanye bwa mbere byibuze n'abandi bazagenda babimenya bakagenda batera intambwe muzanjye banabafasha kugenda babimenya nuko nabitekereje kandi byo kugenda bigerwaho. Umaze kubitekereza ndetse ugakora n'umushinga wo kuba wabizana bwa mbere hano mu Rwanda ntabwo ari ibintu byabashe kugora cyane kugira ngo abantu babe babyakira kubona ari ibintu bidasanzwe hano mu Rwanda. Nyibitangira hari abantu ba nyine kuko iyi bintu bidasanzwe kuko biba bidasanzwe harimo abantu babibonamo tuzi ko ibipupa ari iby'abana abantu twari inshuti abo twiganye cyane cyane kuri kaminuza ari amagurupe ya WhatsApp tuba turi kumwe najyaga mbasharinga tumwe mutwo nakoze ndi mu rugo bakavuga batero n'uyu mutipe byagenze bite ko kuwasaze ibintu byagenze bite ni gute wifata umuntu w'umugabo ukajya mu bintu by'ibipupe bati mureke tumuce intege n'ababimbwiraga gutyo tumuce intege ave muri ibi bintu nkabwira rero mwe mwinshi intege kuko
creativity ni bya bindi utekereza cyangwa bimwe ushaka gukora biri kure y'imboni z'abantu singize tubonesha amaso ariko we kubwa imboni z'ibitekerezo ukaba uri kubibona ndabwira ni mwe mureke mbigerageze turebe hari igihe bishobora kuba ari ikintu gishobora kugira umumaro kuko nabandi barabikoze bagira umumaro nagiye ntizwe imbaraga nuko nk'umuntu watwaye irushanwa rya American Got Talent kuri season ya kabiri yitwa Terifeta ya Romu Ventrock yakoraga ventriloquisme yegukana 1 million dollar na amafaranga na amadolari menshi wa undi wayitwaye n'undi uno Paul Zedine yarayitwaye n'undi mwana w'umukobwa bita Daceline yarayitwaye nkavuga niba abantu bashyigikira iki kintu mu bindi bihugu kikabasha gutwara ibihembo bikomeye kuri ya why not twe tutabizana nkangaha natwe bigashyigikirwa bitangira abantu bambwira bati ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki ariko buhoro buhoro nza kugira amahirwe televiziyo nkorera barabyemera bama airtime kuri televiziyo mbasha kubicisha kuri televiziyo bikigera kuri televiziyo impact byatanze byese bigaragaza ko ari ibintu bishobora gukundwa na popularity nari mfite cyo giye kugenda namye mvuga makuru ya televiziyo yahise izamuka abantu benshi bambona ndi kuvuga makuru bakabambaza bati kumbe burya uvuga namakuru Apple tanari maze imyaka igera muri 3 ari byo nkora bigaragara yuko rero bifite impact cyane cyane mu bintu byo gususurutsa abantu b'ingeri zitandukanye hari ibintu none ngiye utanyumvisha cyangwa se ngo byumvishe n'undi wese uri kureba Gorizo watubwiye yuko iki ngiye cyari igipupe ni gute kibasha kuvuga ni gute kibasha umuntu abasha kukibaza kikamusubiza ibyo bintu wabisobanurira gute umuntu uri kukireba nkwisoyereza yewe nkwibwirire ibintu byanyu yakirwa mumva ziyoza ngo mvuga gute wowe kuki nuvuga wowe nuvuga none gutwaye iki ko mvuga wowe amagambo uvuga uyakurahe kuri igipupe je nako ndi igipupe karana abeshya je ndi Gorizo the crazy ko w'igipupe oya ndi Gorizo igendera atareka mbabwire Gorizo urumva Gorizo ndi je mfite ikintu mu controller hari uburyo nyine bwanje kugeza ubu ndamvuga ko ntazapfa kubuvuga kugeza igihe nzabuvugira ubwo mbigira ibanga ryanje hari tumwe nigeze kujya mbwira abantu uburyo mbikora ariko nyine ni uruvangitiranye rw'ibintu byinshi peru hasobetse ibintu byinshi birimo bisaba no gukora acting ku buryo ubwo bunafasha amahugurwa cyane mu bintu bijyanye na acting nshimira cyane n'umugabo bita Aimable Twahirwa numwe mu bantu bamformye mu bijyanye na acting binyuze mu Mbuto Foundation ndabashimira cyane hari urwego maze kugeraho kubera bo nkabihuza niyo art nari mfite nyine naramaze kumenya niza amezi agera kuri 6 nkabihuza nuko ku niyo mikorere ya Gorizo byose bikagenda bikabyara ikintu cyuzuye muri make rero harimo akantu nyine mba numva nashaka kuvugaho ariko igihe kizagera ngere ngasobanura neza nintangira kubishyira hagaragara mu bandi bantu uravuze ngo harimo akantu ibingi birahita bibinzana muri iki cyumweru twa hano mu Rwanda mu mujyi wa Kigali twakira inama ya Transform Africa muri iyo nama ya Transform Africa hari robo bazanyemo yitwa Sophia nayo babashaga yabazwaga ibibazo ikabisubiza iri ya robo ya Sophia na Gorizo wabihuza gute bihuriye biyo nabihuza byose nuko ari ibintu biba byateguwe kandi biba biri gukorwa n'abantu icyo nicyo kintu bihuriyeho byose yaba Sophia ubwe ntago ari ikintu gifite gishobora kuvuga cyonyine bamwe bari kugikoresha badahari yaba Gorizo ubwe ntago mu byukuri ntago Gorizo ashobora kuvuga tutari kumwe wenda bishobora kubaho muri distance nkabana ashyira Gorizo hariya nanjye nkaba ndi hano nkakoresha ubwo buryo bwanjye akabasha kuvuga ariko presence yanjye ibaye idahari ntago yakora uriya mu Sophia akazi nawe presence yabari abantu bamukontrola kuko ibyegeranyo byarakozwe bigenda bigaruka kubijyanye n'imikorere ya Sophia nabo babaye badahari ntagashobora gukora icyo nicyo navuga nuko byose biriho ngo bikoreshwe kugira ngo bitange ugutangara mu bantu cyangwa se kushimisha abantu mu buryo runaka iryo huriro none buriya iyo urebye Sophia ukareba na Gorizo wabonye ari iki Sophia arusha Gorizo cyangwa se wabonye Gorizo ari iki arusha Sophia kuri Sophia arimo technological cyane arimo technological kuko urebye uburyo asubizamo niba mubajije nk'ibibazo ubona ko afata time yo kurodinga niko nabyita gye nageze nyina amatsiko Sophia namumenye imbere navuga se bishobora kuba bimeze kimwe nk'imikorere ya Gorizo bya bimeze gute ashaka kumenya ibyo ari byo ntangira kuyigaho kuva igitangira kuba popular muri Arabia Saudite ngenda ndeba uburyo irodingamo ifata time nk'amasegonda nkanga yo kurodinga umaze kwibaza ikibazo
aho nibona avuga ko harimo buri mu buryo buri technologique cyane aho kuri Gorizo icyarusha Sofia Gorizo we nkimubaza ita nsubiza direct nta bintu byo guca ku ruhande no kuvuga Gorizo nimo ndavuga ashobora kugira gutya akamvugiramo ibintu bikemera muri make Gorizo afite umuvuduko mwinshi kurusha Sofia hanyuma ikindi ni wenda navuga Sofia nyina abasha guhagarara nubwo atagenda ariko Gorizo ne mu minsi ishize niwe mwigisha kugenda nubwo ngo yaratambutse biranga naragenda atanyuka nari ngiye gutanyuka yagiye gutanyuka nakuru yarandiye ahita mbyihorera Gorizo bambiye yuko wari uri kwiga gutambuka n'ubu nturabimenye dragora abana b'abantu mworagowe niko mugenda mubusanya amaguru nzajya nkora n'ibicariye nsigaje iki kugira ngo none umenye kugenda nsigaje kumera amenyo ariko se barambwiye ngo ngo umuntu ashobora kukubaza ngo ugahita umusubiza direct reka nkubaze akabazo umurwa mukuru w'u Rwanda no Kigali Kigali igizwe n'uturere tungane ni dutatu warakoze ni dutatu akahe na kahe ntago nize geography muhungu we none se ubu ntago uzi uturere tugize umujyi wa Kigali nawe waba utazi ibintu ikintu nzi ni Shadibu urumva kayita la Shabe nkamenya Karani nawe wewe witwa nde njye nitwa Stone Stone nawe nakumenya Stone Shadibu muziki Shadibu she is beautiful beautiful gusa cyane Nose wamenye makuru yuko bamufunze. Abagishikore. Karakutambwiye. Ara makuru amazi minsi ari kuvuga yuko afunze. Murabesha. Yarafungwa sha ni duhuha. Naje ndi adekative vo. Ngorabesha. Nose adekative nawe uje mukurikira. Kuri Instagram. Yaje nkunda Instagram kodi. Ni rihe jambo akunda gukoresha cyane uze. Ati bantu wanje bantu wanje. Mutwika mutwika. Uyiro ni Gorizo ni Gorizo Gorizo rero nkuko patience amaze kubitubwira ni igipupe kigendera ariko afite afite uburyo agikoresha kikabasha kujya ku murongo none wowe iyo urebye entertainment ya wazanye hano mu Rwanda urabona yuko numwihariko urifuza yuko byagera he ese iyo urebye ubona bimaze kukugeza he cyangwa se ububona hari cyo biri kumarira cyangwa se biri kubasha gususurutsa ababireba ya birimo biragenda bikora biri kugenda biza kugeza ubu ngubu ikimaze kunshimisha nuko brand imaze kuyubaka nyine abantu benshi basigaye banyita Gorizo abenshi nubwo bazikora nitwa patience nawe watangiye umbaza ngo nitwa nde ko Gorizo niwe ugeze umbaza ngo yitwa nde bigaragara yuko amaze kumenyekana brand namaze kuyemera birimo biragenda biza ikindi kinshimisha nuko abantu batakibona kare ibintu bya fake biraho ngaho byabana ahubwo n'abantu bakuru birabaha entertainment hanyuma ikindi kintu nakunze cyane nuko kuri ubu ngubu ari ibintu ndi kugenda nkora mfatanye n'inzego zitandukanye za leta mu gutanga ubutumwa bugamije kwigisha abantu ngo bave ku rwego rumwe rw'imitekerereze bajye kurundi imikoresheje Gorizo ni ibintu nanezerewe cyane mu minsi ishize tumaze igihe turi mu bintu byo kukangurira abaturage kurwanya stunting ibintu bya kugwingira ibintu byo kuringaniza urubyaro ibintu byo kurya indyo yuzuye ibintu nk'ibyo kubyara bushoboye ibintu nk'ibyo byose ngashimishwa nuko nkoresha Gorizo nkagenda hariye nkabivuga Gorizo tukente tugahana ibitekerezo nkamubwira bivuge gutyo kenyine byose n'igihe uri kubiyobora hanyuma nkabona bikuru y'abantu cyane ku buryo n'abayobozi bafata speech bakavuga bati nkuko Gorizo yabivuze mwumvise ko bimeze gutyo vraiment nkumva biranejeje nkavuga nti niba turimo turakora dutanga contribution mu kubaka igihugu mu buryo bw'imibereho y'abantu tubicishe mu myidagaduro vraiment nahita mvuga ko ari success ikomeye cyane icyo ni kimwe hanyuma uretse n'icyo iyo abantu bifata akambwira ati ngutumiye mu bukwe bwanjye uzaze kugagorizo kawe kansusurikiriza abantu mu bukwe Gorizo akagenda akabikora icyo gihe ntabwo mbikora for fun ndabikora nkanezerwa ko it is my hobby kandi kumwe na Gorizo ariko ana amafaranga bampa kuba hari amafaranga ndi kwinjiza bivuye kuri Gorizo vraiment bimpa imbaraga zo gukomeza kugeza igihe nzageza kure kuko washoboka sinzi reka wenda mbivugeho gake ariko nibitanaba sinzi ari diro ndimo ishobora gutuma njya guperforming iburayi biramutse bikunze maybe nabivuga burya hit ni hit nuko ari ikintu uzakivuga umutipe umwe arambwira ati ukora ngo ntukajye uvuga ibintu oya ngiye ku ruhande rwanjye nemera ko kuvuga ibintu ari byo
biri kambivuge ndeya kuri kamera biri en processus nibicamo ubwo bazabona nabikoze nibidacamo ntago nzabikora ariko mu byukuri ntago mba nicaye ubusa ari abantu bari burayi cyane bakunze gorizo bakavuga bati why not kuki utazi nahanga ukora ibi bintu ubwo bari muri processus nibicamo nzabahamagara mbabwire nzi ko bya bintu byaciyemo ndagiye gorizo witegwe kujya burayi cyane so navuye se ariko subundi ejo bundi Sofia numvise ari kuvuga yuko baje ngo bamutwaye mu gisanduku asaba yuko ubutaha noneho bazamushyira ku idirishya nawe akaza yumva akayaga nawe ubu ngubu ntibazakubita mu gisanduku aho ngo ratorangamira adushyira mu sokesi uzi ko nanyenze araje mu gisokesi oya mujye mukicaza ku ntebe muri economic tracy tugende twicaye turi umunyenga Gorizo patient ambiye yuko buriya ngo ujye umufasha kwinjiza agatubutse hari ikintu ujye umuha hari ikintu ajya guha hose akugurira nk'agaki buriya iyo mwinjije menshi ya nkundi ya sasha dare yaguze tinda inwe yonyine nzakugurira ninde wagenda urandeshya rarya nzakugurira n'ese butuvuge ko ntana bitana aragwa ngo byibikire mu mufuka nabika ndishira mu mufuka nasinziraho ngasanga yaryanye Aja kau yang orang naik gan, aku nizi. Aku nggak mau kurang biasa. Gorizo, ujuk kau cerita ni minum pira. Ni ufaniye cipe anu murguan. Of course, Lyon, Sporting. Lyon Sporting ni apa anu bos? Siapa fan dan high indi? Aku bos nak gundazi. Jadi Gorizo kau jadi cange. Jadi fan Lyon Sporting aku kontrak waktu jaya. Sedia. Waktu jaya, ujung bos segera cina mui cipe. Nangis cipe anu Amerika. Aye tajure. Wamenye yuko bamusubije mu kiciro cya kabiri. Ayisa. Oh my god. Ntabwo nigeze ndi nayo. Ntayo narinzi no kuri kinana. Naho iburayi ufana iyi ekipe. Ufana FC Barcelona. Ngira abakinnyi bayo babiruzi. Nzi none si we nyine. None si ubwo urumva uri umufana. Ufana ekipe uzubura umwe wenyine. Nzi Messi. No mutito undo yitwa Soreze. Ikipe y'amavubi niyo mu cyegihugu. Amavubi? Nayo mu giti. Yawe ni ikipe. Ikipe y'amavubi niyo mu cyegihugu. Amavubi. Amavubi tsinda, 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 tsinda. Hadi nsa kanyizi. Niyo mu cyegihugu nyine. Rwanda sha. Wongo rero ni Gorizo. Gorizo nanone utubaze tw'amatsiko mfite nuwe muhanzi ukunda cyane kurusha abandi hano mu Rwanda. Ndrosi nerodi. Ngire ndirimba yose. Nzindirimba yitwa ngo doroka. Ngo wase ngo doroka. Wari wamubona. Ndrosi nerodi. Ya rimwe se kari se kenshi. Ako se ubundi burareba. Cyangwa urahumbya gusa. Urakuntanye ku maso murebe. Ntanye ku maso. Cyane wajya mu nama toroshi. Goriza bacanye ku maso ameze neza cyane. Cyanye ku maso rwose. Muri iyi minsi niyo ndirimba harayi kurusha izindi. Indirimbo nkunda cyane kurusha izindi ni indirimbo yitwa Give It To Me. Ni yande? Michael Jackson. Nuse Michael Jackson yabaye? Ya ari kuzimu. Michael Jackson yagiye kuzimu. Ese yagiye mu ijoro? Nakuba yaragiye. Kareka. Nuse ubu ntabwo yagiye mu ijoro. Ayisha. Sha simbyize ate. Uje kuzimu zandebere. Ndi ngira mu ijo nza. Ya gahunda mfite yo kujyayo. Uzajyayo. Nzakurebera. Patience ndadusoza sinzi nenda niba hari icyo wabwira abakunzi bawe. Cyangwa se n'abakunzi ba Gorizo muri rusange ndetse n'abantu babasha kubona aka gapupe kakabashimisha. Icyo nababwira nuko turahari kugira ngo dufatanye kandi ntago ari ubugugu ngo nkomeze kubyigumanira. Ari ngerageza ari uburyo ngerageza kubyigisha abantu ari abantu ndimo ndagenda mbyigisha gakeke biravuna kugira ngo ufate umuntu umushyire kuri platform ubwire ngo gihari abantu bakubone bisabe neje nyinshi kugiye byantwaye hafi amezi atandatu kandi ndi umuntu uzi kwihambira ndabizi. Abana nabo ndi kwigisha arimo bafite speed nimo ndabibona nkabona mu minsi iri imbere bizaba bimeze neza ubwo ababona mbyiharira cyangwa se mbikora agiye nyine ntagaruka abandi byabananiye nta rubuga ruko ndi umunyabugugu kubijyanye na art ahubwo numva byazamuka vuba ari abandi bakora venture kwizima bazagaragara mu Rwanda icyo ni kimwe hanyuma ikindi nababwira nuko industry ya comedy muri rusange ko binkora nabyo biri muri industry ya comedy birimo birazamuka pe niba dushyigikire
comedy ntago ari reality ntago ari ibintu byo kwiruka tuvuga reality birashoboka ko twatera n'urwenya mu bijyanye no kuri kw'ibintu ariko nanone ikindi tuba dukeneye guseka o ikintu dukeneye muri ubu buzima ni umunezero dukeneye umunezero no twirwa duhiga iteka ryose no dushaka hari mu byukuri umunezero ntago uri kure uri within ourselves muri twebwe no hari umunezero kugira ngo uvumbure rero no kwa acceptinga bimwe no kwemera bya bindi ubasha kubonesha amaso ukavuga uti ibintu bishobora kunsetsa ukabasha kubyakira ibyo rero niba byumve mu buryo bwa comedy ni kubita jokes ntibabone yuko tuje kuvuga ububwana n'abajyava ngo bya bintu ngo byububwa ngo bya bintu bya babandi ara aba millionaire benshi babayeho kubera gukora comedy mudufashe natwe bitugire aba millionaire byemere tubahereze happiness mugira uwo munezero mu mutima ariko birimo biraza ndashimira cyane kuba mu Rwanda hari amatsinda amaze kuza dufite comedy night barakora cyane dufite abo muri Alpha Nation bagize Seka Live barakora cyane dufite abasore bitwa Zubi Comedy barimo barakora cyane dufite abantu bakora bigomba guhinduka ba day maker barakora cyane dufite abakora ku giti cyabo man industry tugomba kuyitwika mpaka none nimara gukubitamo nabo basore banje niyo nkumi ko nabasore batatu ni nkumi imwe nimara kuba kubitamo none turatwika industry ventura quiz mikubite comedy kubite stand up kubita abakora du sketch bakubita ubundi tubahe ibyishimo ibintu bigende neza kandi bizakora mu very sure sibyo mana ni sawa cyane bizakora nababwira ni courage goriso dusoza ejo muri iyi minsi wabonye Sophie ibintu yakoze hano mu Rwanda warabibonye I think if you are listening to me, I would like to tell you something, okay? Please, when you come back in Kigali or in Africa, please let me meet you. I have many questions to ask you. How you work? How you are very slow? For me, I'm very quick. I want to get married with you. Or something like that. Ubundi se ko mbona ubaze kuba umugabo uri wamugushyingira ntiwamwemera. Arasa n'ushaje. Afite n'inka nyari. Afite n'inka nyari. Inyuma ko mu kara satuye. Biragoye cyane nanze kubyigaho. Ubuse tuvuge ko utamwemera. Sha sinzi pe. Karanamwemera ra. Wagerageza. Sha sinzi kabisa. Nabyigaho. Akazi kawe. Sha muzashyingiranwa. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Yaba azi kuririmba akaturirimbire ubundi dusoze ikiganiro cyacu tuzongera tuganire nabo umunsi bazaba bagiye kugiburayi nkuko babitubwiye ibiramuka bikunze ubwo tuzanyara tubibabwira cyane Gorizo is a time to sing for you uririmba indirimbo ushaka yabicyongereza yabikinyarwanda nta problem ngese ko ntacanye ko naso ndashaka kubwira abanyarwanda ngo cyangwa ndashaka gutarakana ko rinda Sofia I'm in love with you nothing I wanna do catch a drone for you, as long as you want me to. Yes, murakoze cyane rero uyu nguyu yari Gorizo the Craze numwe nagapupe babwire ngasuza bakurikiye ibyamamare TV Gorizo when it jana mare ibyamamare TV ibyamamare TV online sonuri ngo bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Gorizo.